Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku aho intaganzwa yicaye ntihava. Uyu mugani bawuca iyo bashaka kurwana, kuwigumanya mu makuba akihagararaho yanga kwisekesha, nibwo bagira bataho intaganzwa yicaye ntihava. Wakomotse kuri Gashegu wo mu Kabagari, umugaragu wa Marara aburanira kwa Gahindiro ahagana mu mwaka w'1700. Intaganzwa zari umutwe w'ingabo z'Ibunana mu Banana zagengwaga na Marara ya Munana wa Gihana cya Cyilima Rujugira. Umutware wazo uheruka ni Bwanakweli bwa Nturo ya Nyirimigabo ya Marara. Nuko ku ngoma ya Yuhi Gahindiro, Marara ahiga na Rugaju rwa Mutimbo, bahigira kuzatera umuhima witwaga Murari. Rugaju yari umutoni w'akadasohoka kuri Gahindiro, agatwara uruyange n'abashakamba, nawe Marara akaba umuvandimwe wa Gahindiro. Bukeye Gahindiro atanga umugaba, uruyange, abashakamba n'intaganzwa batera kwa Murari. Bageze mu nzira, Marara asezerana na Rugaju ko batera ku mugaragaro bakamenya ingabo zirusha izindi. Bamaze gutandukana, Marara n'ingabo ze bajya inama bati: Marara ubundi uri ibicuri. Ibicuri ni umutware ufite ingabo nke, nawe Rugaju afite imitwe ibiri ikomeye, uruyange n'abashakamba. Aho kugenda tubangikanye ku mugaragaro, dukwiye kutaryamira ijoro tugatera Murari. Inama barayinoza, bagenda mu gicuku cya mbere basakiza kwa Murari, urugo rurashya, Murari arapfa, yicwa na Gashegu ka Mugema w'umunyiginya w'Umuryinyonza, yari umuhungu wa Marara. Bukeye Rugaju n'ingabo ze babyukiye gutabara, bahura n'abavuzi b'amacumu baje kubwira Marara ko Murari yapfuye, bakaba bashoreye iminyago. Rugaju abibonye biramurakaza, ndetse biba inkomoko y'urwangano rwe na Marara. Marara ajyana iminyago ibwami, Rugaju we yanga kujyayo ngo arakariye Marara by'ubutoni, ashaka ko Gahindiro aza kumuhendahenda. Hashize iminsi Rugaju atagera ibwami, bitera Gahindiro ubwoba, amusanga ku kiraro amubaza igituma atakiza ibwami. Undi ati: sinabona aho nca Gashegu wahize ngo ubwo amaze kwica Murari namugeraho Rugaju azaba ashize agahinda. Gahindiro agaruka arakaye, ahamagaza Marara aramubaza ati: niko Marara, ngo umugaragu wawe Gashegu arashaka kunyicira umugaragu Rugaju? Marara ati: nzi ko Rugaju yakuroze. Ati: Gashegu yabasha ate kwica Rugaju? Niba Rugaju ashaka kumwica ntawumumubuza, kuko icyo akubwiye cyose ucyemera. Ati: nabigenza nte niyipfire? Gahindiro: ese yicwa n'iki? Marara ati: yicwa n'uko Rugaju yamuririye. Gahindiro ati: ntabwo azapfa atabonye umushinja ngo baburane. Bamaze kubivugana, Rugaju abaraje. Gahindiro akimubona aramubwira ati: nkuba y'imiheto, ndagira ngo dutumire Gashegu umuhe umushinja w'uko ashaka kukwica. Gashegu atumirwa ubwo. Rugaju azana umushinja, barapfukama baraburana. Gashegu agira ubwoba, annya mu bihu yambaye. Intaganzwa zirabibona, bose bicara iruhande rwe, bamuta hagati ngo indi mitwe itabona ko yahaneye. Aragumya araburana kugeza igihe atsindiye. Gahindiro abwira Gashegu ati: haguruka uramutsinze. Gashegu aramusubiza ati: aho intaganzwa yicaye ntihava. Intaganzwa zose ziboneraho kuvuga zitaho intaganzwa itsindiye ntihava. Ubwo bangaga ko babona ko yagize ubwoba akahanya. Nuko rubanda rundi barikubura, hasigara intaganzwa ziratangira ziseka Gashegu ziti waneye mu bihu kavuna umuheto. Iryo jambo niryo ryabaye karande, ugize ubwoba wese bakavuga ngo yaneye mu bihu. Naryo ryaturutse kuri Gashegu ubwo aneye mu bihu imbere ya Gahindiro kubera ubwoba bw'uko yabonaga ko agiye gupfa. Kuva ubwo rero ayo magambo yombi yaturutse kuri Gashegu ahinduka imigani, umwe bakawucira k'uwo babonye akangaranijwe n'ubwoba ari mu makuba bati yaneye mu bihu, undi bakawuca bashaka gutera inkunga uwigumanya mu makuba bataho intaganzwa yicaye ntihava.